ariko ijambo Imana yavuganye nanjye ni ijambo ryo kugira ngo indahiro Imana yakurahiriye. Niyo bajya munsi yibuye, niyo bakurogera ku ngombe, niyo bakurogera Tanganyika, niyo bakunemo enevole kide sedeta, umugambi w'Imana uzagusohoraho mu izina rya Yesu. Yes, ashimwe cyane bavandimwe shuti za Pastor Steven ndetse ni shuti za Hembura TV. Imana ibahe umugisha, ubuntu n'amahoro biva muri Kristo Yesu bibane nawe mu izina rya Yesu. Imana ikurebe neza kandi Imana yongere ikwiteho. Ndihanganisha uri mu byago, wabuze papa we, wabuze mama we, muvandimwe we, cyangwa se ufite umuntu ufunzwe, cyangwa se wahombye, cyangwa se n'undi utaratsinze. Graduation zari nyinshi bishobora kuba utagraduatinze, ariko pole sana, mu cyiciro cya kabiri uraza gukurikiraho. Reka nihanganisha umuntu wakagombye kuba ari mu kindi gihugu akaba ataragiye, wenda ni visa, wenda n'ibindi bintu, ariko ukibaza ngo mbese kweri ibyanjye bizakunda, bizakunda mu izina rya Yesu. Reka kandi nongeye nihanganisha umuntu waburaye cyangwa se utagize, cyangwa se hari ikibazo wahuye nacyo icyo ari cyo cyose cyatuma ugira ubwoba, humura, Imana iracyakora mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Ni Pastor Steven muri kumwe hano kuri Hembura TV, watubona n'ahandi ku ikamba Karuvari n'ahandi, ariko intego ufite ijambo ry'Imana uyu kigitondo cyangwa se uyu mugoro cyangwa se amanywa bitewe n'aho uri, nuko indahiro Imana yakurahiriye ije kuyisohoza. Abantu bakurahirira, umuryango wakurahirira, famiye yakurahirira, n'undi wari we wese bikarangira dakoze icyo yarahiriye. Ariko Imana iranomye ngo nze ngubwire indahiro yakurahiriye ishize mu bikorwa mu izina rya Yesu. Imana iguhe umugisha. Reka dusome amagambo ari mu buhanuzi bwa Yesaya 14:24. Biravuze ngo Uwiteka Nyiringabo ararahiye ati, nukuri uko nabitekereje niko bizasohora, kandi uko nabigambiriye niko bizaba. Nzavunagura abashuri mu gihugu cyanjye, kandi nzabaribatira mu misozi yanjye miremire, maze uburetwa bakoresha buzabavaho, n'umutwaro baguhekesha uzabava ku bitugu. Tuvuge ngo amen. Ntabwo nzuwa guhekesheje umutwaro. Hari igihe umuntu yigana n'umuntu agamukora byose, ariko bagira mu rugo bikanga bibaho. Hari igihe utera imbere udafite abanzi bakagwira, bibaho. Ariko ijambo Imana yavuganye nanjye ni ijambo ryo kugira ngo indahiro Imana yakurahiriye, niyo bajya munsi yibuye, niyo bakurogera ku ngombe, niyo bakurogera Tanganyika, niyo bakunemo enevole kide sedeta, umugambi w'Imana uzagusohoraho mu izina rya Yesu. Nukurikiriza inyigisho zacu uyu munsi wa none, wakurikiriza inyigisho hari ubuzima uzavamo, hari ubundi buzima uzageramo. Ndagira ngo ngubwire bibe yatubwiye ngo Uwiteka arahiye ati, nukuri ko nabigambiriye niko bizaba, kandi uko nabitegetse niko bizasohora. Nzavunagurira ripo enika, hari ibintu Imana igiye kuvunagura ngo winjire, hari imbaraga Imana igiye kuvunagura. Hari ukuntu abantu bagusebeje bitwaje icyo bari cyo, ariko nawe uzagusebya imbere y'Imana. Umuntu yabijuka akajya kuguteranya, umuntu yagusebya uko ashaka, umuntu yakuvuma uko ashaka, bitewe n'uko yicaranye ku mbaraga ze ne enekota, imbaraga ziwawe. Ariko data ntabwo azakudebo eneva, ntabwo azabakundira. Muri ibyo mwe ndagukunda, mbonye yubahwe imvugo mbo naraye ku marembo ngo reka mbonye wubahwe. Imana iguhe umugisha. Komeza uturirimbire. Hari indirimbo imwe yaririmbye aravuga ngo ntakagire iki cyagutandukanya n'Imana. Mu bundi buryo abantu mwatandukana, abantu mwava ayiwewe, abantu niko bateye, ariko Imana iracyari mu ruhande rwawe. Ndagira ngo unyumve neza mu izina rya Yesu, ngo naraye ku marembo y'ijuru, niho umuntu arara akaryoherwa, niho umuntu arara akamererwa neza. Uri umukobwa warafiyashijwe biranga, uri umusore nawe byaranze, nawe mu rugo wagezeyo uko wari uzi umugabo usanga siko ameze, umugore usanga siko ameze, ariko ntacyo bitwaye. Ese ntacyo natahindura? Niki Imana yakurahiriye? Ko abantu bakurahiriye bakakubeshya, umuntu yingira bakomeye, niwe agira icyo bamumarira.
wakwiringira abahagaze ejo bakagwa, ariko Kristo aracyari mu ruhande rwawe. Intego ndiho ni intego ivuga ngo ikintu Imana yakurahiriye byanga bikunda Imana izagisohoza. Ni isoko ryakurwaho, niyo COVID yazamuwe kuretse kitazongera kuzamuka mu izina rya Yesu. Ariko icyo nzi nuko indahiro Imana yarahiriye Pastor Steven, yarahiriye wungurikiranye, Imana kiyibereye maso. Yesu yari mahanura avuga ngo Uwiteka nyiringabo arahiye ati. Yabwiraga abantu bari mu kibazo, yabwiraga umuntu uri muri priyave, yabwiraga umuntu yavuyemo, yabwiraga umuntu uri muri divorce, yabwiraga umuntu udafite nahabna harambika umusaya. Ariko ashyiraho ngo Uwiteka nyiringabo arahiye ati, ni ukuri ko nabigambiriye niko bizaba, kandi uko nabitekereje niko bizasohora. Ashyiraho ngo nzavunagurira. Umva, ntagire ikintu kikumara imbaraga z'umutima. Nubura imbaraga z'umutima umenye ko watakaje icy'agaciro. Ngo ntihakagire ikintu mbonye navuze ngo ntihakagire ibintu bitumara imbaraga zahehe z'umutima, kuko umutima iyo ufite imbaraga ntacyo utabasha kumenagura. Rero Imana ikumpera umugisha. Ntabwo nzi igihe umaze ku musozi, ntabwo nzi igihe wangiwe na nyoko bukwe na so bukwe n'umuryango na famiye washatsemo, ntabwo nzi igihe umaze abantu bakuvuga ko bashatse, ntabwo nzi igihe wahombeye kredi ya banki. Ariko ndakubwira ngo icyo Imana yavuganye nawe izagisohoza mu izina rya Yesu. Uwiteka nyiringabo arahiye ngo uko yabigambiriye niko bizaba, niko bizasohora. Wavuga ngo ni ibiki bizasohora? Ni cya kindi Imana akubwire kanyarira izabunwa samatare bamukanga utabare samuduha 12 n'ahandi n'ahandi hose Imana yavuganiye nawe. Aho hose ikintu Imana yavuze izagisohoza. Reka nongere ngubwire, nta muntu uzaroga umugambi w'Imana, nta n'umuntu uzaroga isezerano, kuko isezerano rihariye, urihariye. Niyo mpamvu njya mbwira abantu ngo turi umwihariko, nta wundi muntu usa nanjye. Niba nahari simbizi, ariko njye ndihariye, nawe urihariye mu izina rya Yesu. Ndagira ngo ngusengere, nsengere ubuzima bwawe, ngubwire ngo indahiro Imana yarashye ku buzima bwawe, Imana iracyayibereye maso. Nshuti mukundwa mu mwami wacu Yesu Kristo wukurikiranye Hembuka TV, ndagira ngo ubwire ngo Imana ije guhembura ubuzima bwawe, Imana ije guhembura urugo rwawe. Buriya iri zina hembura ni izina rikomeye rifite rihishurirwa. Ubundi hembura ni umuntu wari umaze kusa nkaho avuye mu byiringiro ariko ahemburwa n'undi muntu. Kandi reka wibuke ko umuntu ni uwakuvumye, ariko Imana yohereje umuntu kuvumura. Rero nabona iteyeho bakurogeye naho baguterekereye, nzanye ijambo rivuga ngo indahiro y'Imana ku buzima bwawe irasohoye mu izina rya Yesu. Reka dusengane. Ntabwo nzi ikibazo ufite. Wakibaza ngo mbese Pastor Steven nakubona he ngo usengere? Ni 0788 4736 23, wambona kandi tugasengana. Icyo nzi nuko babiri cyangwa batatu bahuje umutima, igihe Imana ikabana nabo. Kuko umutima rero sefite umfasha, abantu bose baranyanze, nta muntu ukindeba, basha kibagende. N'ubundi ahantu bari bahagaze hazagarara abandi. Reka ngubwire, niba umuntu agiye wireba impamvu agiye, ashimwe cyane. Ahubwo ujye umanza wewe wisuzume icyatuma uriya muntu yakuvaho. Nusanga ari ikibazo cyawe ugikemure, ariko nusanga ari umugambi Imana umureke agende, ibisigaye Imana izabyikorera. Wanyemera tugasengana. Hari indahiro Imana yakurahiriye, hari ikintu Imana yakuvuzeho, ntabwo kizayoba mu izina rya Yesu. Uri umukobwa, uri umusore, uri umujene, uri mariye, nturi mariya, waradevoroshije, ari uko bimeze, urahombye, uracuruje, biranze, ni perime, ni akazi. Ndakwizeza ko indahiro y'Imana ikibasha gusohoza icyo Imana yavuganye nawe. Reka dusengane Imana. Yari Yesaya rero wabivuze 14:24 k'icyo Uwiteka yarahiriye ku buzima bwawe kizasohora. Nanjye mbiteyeho kashe, yakuye Mose mu kato, ije gukura mu kato. Ndabizi ko Imana icyo yavuganye nanjye nawe tuzakigeraho. Reka dusengane Imana. Fataho urwaye dusenge. Mana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, indahiro yawe umuntu yandahira ejo bikanga, umuntu yandahira ejo bikava ntibivemo, ariko icyo warahiriye kuri uyu muntu ngurikiranye kuri Hembura ntabwo uzananirwa kugisohoza, kuko yego yawe ni yego, oya yawe ni oya. Niyo mpamvu nzi neza ko umugambi wawe uzasohora. Mumpere umugisha. Byari byaranze kuba ari kuri we ntibyanze. Ndamusengeye Imana, musaba imbaraga zo gukomera, musaba imbaraga zo kwizera, musaba imbaraga zo kwihangana. Tope enevole kid, hari bibiri bitatu Imana imbwiye. La totaya menevole kid menevo. Imana irambwiye ngo ubwire ngo inzira y'igitangaza cyawe nta muntu uzamenya aho iciye.
tala enema icyakabiri ijwi ntonga numva rirambwe ngo mbwire umuntu ukurikiranye ihembura ngo ngumbwire ngo nubwo abantu bagusiga mu kibazo ariko hari Imana igukuye mu kibazo icyagatatu mwuka mbwiye arambwe ngo intambara waruri gucamo ni ishuri ariko iryo shuri Imana iri gukuyemo akira kurivamo mu izina rya Yesu Mana muho mugisha muhimbaraga namavuta yo kuziro guhanuzi kandi amenye ko indahiro yawe ari ihame uzamugeza kure kuko Imana igira neza ngushimye kubyemeye kandi kubikoze mu izina rya Kristo Yesu amen Imana ikumbere umugisha ndagukunda shalom shalom